Ikaze mu biganiro byacu mukurikira. Tukaba mu kiganiro cy'ubushize twari turi kumwe na Dr. Cyprien Ntirenganya, akaba muganga w'indwara z'umubiri, ariko by'umwihariko akaba azobereye mu bijyanye n'urwungano ngogozi. Yatubwiye muri rusange ku ndwara y'umwijima iterwa na virusi, tubararikira ko mu biganiro bitaha tuzavuga noneho kuri buri bwoko. Uyu munsi tugiye kugaruka ku bwoko bubiri, harimo ubwoko bwa B n'ubwoko bita C. Musanzwe munabizi, ndibaza ko mubizi, wenda araza kubikomozaho. Muganga rero, twongeye kwishimira kubana namwe. Tangira rero, twagira ngo tubanze tubaze: iyi ndwara y'umwijima iterwa na virusi yo mu bwoko bwa B ubundi iterwa n'iki? Bon, igisubizo cyo kiroroshye. Iterwa nyine n'iyo virisi ya hépatite B, iyo virisi Iyo virisi ifata ikaba umwijima yaturutse. ubwoko bwa B. Ahubwo wenda wambwira uti: yandura ite, iza ite, bigenda gute? Ndumva aricyo nakumarira kirenze icyo. Ubundi iyi virisi yandura cyane cyane mu maraso, yandurira mu maraso no mu matembabuzi yo mu mubiri. Bakaba banavuga ko iyi virisi yandura cyane kuko banavuga yuko inandura inshuro 10 kurusha ubwandu bwa sida, bikanavugwa yuko yandura inshuro zirenga 100 ugereranyije n'indi tugiye tuzavuga yitwa hépatite C. Ubwo rero iyo tuvuze ko byandurira mu amaraso ku maraso, ni mu byiciro bitandukanye, ni mu nzira zitandukanye. Ya mbere, hari ukuba wenda kwa muganga baguha amaraso adasukuye. Bijya bibaho, ariko byabagaho kera batarayapima, batarapima amaraso abantu bahaga abandi. Ibyo nibwira ko mu Rwanda bitakunda kuko Ubuvuzi mbere yuko bwateye imbere. Ubuvuzi bwateye imbere, mu maraso bareba ibyo byose, yaba ari VIH, HIV, yaba ari hepatitis B na C, ibyo byose byo birarebwa, nta kibazo. Ariko iyo tuvuze amaraso ku maraso, ni ukureba niba na bya bintu bishobora gukomeretsanya abantu, bashobora gukomeretsanya kandi babisangiye, ibyo byose birashoboka. Urugero ni nk'indasago, urugero ni nk'izi tatouage zateye, urugero ni ibikwasi abantu bahandura amavunja bakayahandura abandi byose, cyangwa bipfumura n'abapfumura amatwi, niba bidasukuye, ibyo bintu byose bishobora kwanduza. Ibindi ni indasago. Kera barasaga, wenda niba ngubu wasanga hari aho bakibikora, ariko nazo zari inzira umuntu ashobora kwanduriramo. Ibindi ni inzembe zo kogosha karitsiye yose, ugasanga urugo rwogoshe rukoresheje urwembe rumwe kugira ngo rwogoshe abana, kandi wenda umwe arwaye, icyo gihe nawe yanduza abandi. Ikindi ni mu mibonano mpuzabitsina. Ntaragera aho ngaho, amaraso ku maraso ni bariya bantu bashobora kuba bakoresha ibiyobyabwenge kandi bitera inshinge. Icyo gihe nabo izo ni inzira zo kwanduza cyane. Ikindi ni buriya buvuzi bwa gihanga, bariya ba indasago zo twazivuze, abakura amenyo, abakura ibyinyo, bariya bashobora no gutera inshinge nabo, izo za magendu. Kera byahozeho, ubu ntabwo nzi aho bigeze. Uko u Rwanda rusobanuka wasanga byaracitse, ariko aho bakibikora urumva ko nayo ni inzira yo kwandura. Iya kabiri navuze ni iy'amatembabuzi, amatembabuzi muri rusange yo mu mubiri, ariko cyane cyane ni mu nzira z'imibonano mpuzabitsina. Ibyo ngibyo rero nabyo bishobora kwanduzanya. Ibyo imibonano mpuzabitsina idakingiye nayo yakwanduza, cyane cyane iyi hépatite B. Ni Ese byinshi. Umubyeyi we ntashobora kwanduza umwana igihe abyara? Urakoze cyane. Nyine nibyo navugaga by'amatembabuzi, kuko amwanduza abyara ryari? Amwanduza ayo matembabuzi aza ku mwana, kandi wenda umwana ashobora kuba yakomeretse gakeya muri kwa gutambuka ku matako. Ikindi ni igihe wenda baca urureri rumutandukanya na nyina, bikaba bishobora guca muri izo nzira zose mbese. Nk'uko tuvuga neza ko sida ishobora kwandura umwana avuka, mama amubyara, kandi nkaba nababwiye ko hepatite yo noneho ari inshuro 10 amahirwe yo ku cyangwa amahirwe make yo kuyandura, Ibyago. ibyago byo kuyandura bikaba byakwikuba inshuro 10 kurusha uko yakwanduza HIV. Urumva ko hari possibilité, hari uburyo y'uko umwana yakwandura bamubyara. Ariko nyine bwo mama, umubyeyi we afite ubwo bwandu. Afite ubwo bwandu. Reka dukomeze rero. Noneho iyo tuvuze ngo hepatite B cyangwa se umwijima wo mu bwoko bwa B, uyu muntu uwurwaye agaragazwa n'ibihe bimenyetso, kugira ngo abadukurikiye, niba koko ibyo bimenyetso abyiyumvamo, yihutire kujya kwa muganga? Murakoze cyane. Ngira ngo no mu ncamake y'ubushize twari twabivuzeho. Ikintu cyose gitera umwijima, gituma umwijima urwara, akenshi ibimenyetso aba ari bimwe, aba ari kwa kugira amaso y'umuhondo, aba ari ukugira umuriro. Ndimo kuvuga mu buryo bw'igikatu, kuko hari ibimenyetso bw'igikatu, hakaba n'ibimenyetso by'igihe kirekire. Bw'igikatu rero, ari nabwo akenshi buhita bwigaragaza cyane, ni uku kugira amaso y'umuhondo, ni uku kugira umunaniro ukabije, ni uku kwihagarika, ukayihagarika inkari ubona ko ari umuhondo n'ubundi, yemwe n'umwanda munini wabaye gutyo. Ikindi, ugasanga yagira ibimenyetso nyine biterwa na za infection muri rusange z'ubwandu bw'udukoko utwo ari two twose. Hashobora no kuza n'umutwe, ashobora no kuruka, ashobora no kumva ingingo zacitse zibabara, imikaya imubabaza, mbese agira ibimenyetso bimeze nk'iby'izindi ndwara, ariko akiyongeraho cyane cyane usanga ari amaso y'umuhondo. Murakoze. Ubuvuzi bwacu, cyane cyane turebye abantu bakoresha mituweli, ni abantu benshi bakoresha. Ndibaza nti ubu abantu ku bigo nderabuzima, abantu benshi bakubwira ko yarembye kubera ko yagiye asirisimba ku kigo nderabuzima ntibamufashe, ntibamuhe transfert. Nkibaza nti ni inama ki mugira abantu bakira abantu guhera hasi ku bigo nderabuzima, kugira ngo uwo muntu kuko niba aje ari muri iyo état, kuko sinzi niba ku bigo nderabuzima uyu munsi bafite ubwo bushobozi bwo guhita basuzuma iyo ndwara ku buryo hari n'imiti yo kumuha? Murakoze cyane. Buriya mu mavuriro yacu arimo n'ibigo nderabuzima, duteye imbere kurusha uko abantu babitekereza. Hari ibintu by'ibanze abantu batazi ko bakorerayo, ariko babihakorera. Buriya rwose nakubwira yuko izo za hepatite B barazireba kwa muganga, na cyane cyane buriya abagore batwite, kandi urabizi ko abo aribo begereye cyane ibigo nderabuzima, babarebera ubwo bwandu. Ibyo byose barabireba pe. Ni ukuvuga ngo naho hari ubushobozi, umuntu ashaka kumenya uko ahagaze, n'ikigo nderabuzima cyamurebera niba afite hepatite B. Bamupima bakamusuzuma. Cyane rwose. Bamupima, ahubwo noneho basanga uburwayi bwe bukabije, inama bamugira basanga zidahagije, cyangwa babona ari umuntu urembye, ko bifata ku buryo butandukanye, ntabwo bifata kimwe. Hari igufata rwose ikakuzahaza, ndetse n'ubuzima bwawe ukaba wabuhatakariza. Icyo gihe rero ni ngombwa yuko nabo ubwabo bamenya kureba umurwayi urembye cyangwa umurwayi ushobora kuba yaremba, bakaba bamwohereza ku nzego zisumbuyeho hakiri kare. Murakoze cyane. Ubwo rero mpise nibaza nti iyi ndwara ya hepatite B irakira? Murakoze cyane. Buriya wenda twanasogongeza abantu ukuntu hepatite B ihagaze mu isi. Ni navuga yuko ari uburwayi bufata abantu benshi, buhangayikishije isi muri rusange, kuko tuvuga yuko hafi miliyoni 300 ku isi. Ku isi bafite ibyo bibazo, bafite hepatite B. Ubundi muri rusange abantu bandura hepatite B cyangwa agakoko gatera umwijima wo mu bwoko bwa B, abenshi muri bo, kugeza rwose no kuri 30%, benshi muri bo barakira. Hanyuma rero ubundi kugira ngo tuvuge yuko umuntu afite ako gakoko kamubayeho karande, kabaye chronique. Ni uko nibuze aba akamaranye amezi arenze 6. Umubiri ufite ubudahangarwa bwo kuba wagakura mu mubiri mu mezi 6 uhereye igihe umuntu yagafatiye, umuntu yakanduriye. Ni ukuvuga ngo iyo uwo mubiri udashoboye kuba wagakuramo ukoresheje ubwirinzi bwawo, icyo gihe nibwo tuvuga ko kakubayeho karande, chronique, hejuru y'amezi 6. Ibyo rero nabyo tuvuga yuko ni bangahe nibuze bashobora kuba bagira ubushobozi bwo kugakuramo nta miti, ndi kuvuga mw'ayo mezi 6. Usanga rwose ari abantu akenshi 80%, 80, 85%, abona bafite ubushobozi bwo kuba bagakura. Umubiri ufite ubwirinzi bwagakura mu mubiri nta miti, nta rukingo, ntaki. Niyo mpamvu karamutse ko noneho uko kagufashe karamutse gakomeje, byaba ari ibindi bibazo. Ariko nyine dufite ayo mahirwe yo kugakuramo mw'ayo mezi 6 ku kigero gishimishije. Ubwo mukoresheje imiti nyine? Oya. Icyo gihe Ubudahangarwa. ni ubudahangarwa bw'umubiri. Igihe byanze se, ubudahangarwa budashobora kugakuramo? Igihe byanze ni nyuma. Icyo gihe, igihe byanze rero, wagiye kuba chronique. Niba wabaye chronique, turagufata nk'abandi barwayi bafite agakoko k'ubwandu bwa virusi ya B itera umwijima. Icyo gihe rero icyo dukora ni ukugukurikirana, tukazareba igihe uzakenerera imiti. Uko dukurikirana wenda nabyo ndaza kubivugaho. Ikindi ikigufata by'igikatu, hari abizahaza cyane bakaba bajya no kwa muganga. Icyo gihe rero nabwo bashobora kuguha imiti dusanzwe dukoresha, kuko kaba kakuzahaje cyane ku buryo bukabije. Noneho hari imiti dushobora kuguha kugira ngo ikarwanye, wenda kakaba kanaba umubiri ukaba wafatanya n'iyo miti ikagaclearinga hakiri kare. Hari aho bishobora kugera ku buryo yatinze kwivuza bikabaho kumufasha ariko kadashobora gushira mu mubiri? Iyo birenze amezi 6, icya mbere cyo nababwira yuko ari agakoko ushobora kumarana mu mubiri utabizi, ukakamara nk'imyaka 20 no kurenza nta kibazo ufite. Nta kibazo ufite. Niyo mpamvu ubona dukangurira abantu Kuza kwipimisha. ku kwipimisha kugira ngo tumenye uko bimeze. Ariko iyo bigeze ahantu haza ingaruka, kuko ingaruka abo nababwiye bashobora gukomeza kuba banduye ni nka 15%, 15 kuri 20% mu bantu banduye muri rusange. Abo ngabo nabo abashobora kugera ku ngaruka zikomeye z'igihe kirekire cyangwa zinashyira ubuzima bwabo mu kaga, nabo ni nka 20, 30%. Abo rero ni ba bandi uzasanga byarageze kure, uzasanga umwijima utagikora neza, ibyo twita cirrhose, abandi babyita urushwima, aho umuntu aba afite amazi menshi mu mubiri kubera yuko umwijima udashobora gukora neza. Ubwo aho ngaho yakira byageze aho ngaho ku rwego rw'ubushwima? Wenda tutari twagera n'aho, ahubwo iyo ni ingaruka mbi ya mbere. Iya kabiri ni ukugira kanseri y'umwijima. Iyo rero ishobora kuguha kanseri itageze no kuri iyo étape, umwijima ukinakora neza, ukigaragara nk'aho ari muzima, ushobora no kugira kanseri ikagutungura, kanseri y'umwijima. Icyo gihe rero niyo mpamvu dukangurira abantu kwisuzumisha hakiri kare, kuko hari uko tubakurikirana buri mezi 6, buri mwaka hari ibyo tubakorera kugira ngo batazatungurwa. Icyo gihe rero iyo umuntu agukurikiranye hakiri kare, haba hari ibyago bikeya byo kuzicwa n'uwo mwijima, kuko hari aho tugera tukavuga ngo tugomba kuguha imiti. Iyo tuguhaye imiti, ni ya miti akenshi umuntu afata ubuzima bwe bwose, ariko ikamurinda kuzagira urwo rushwima, ikamurinda, ikagabanya amahirwe, ikagabanya ibyago byo kurwara iyo kanseri. Niko kamaro. Dusoza rero, bavuga ko iyi ndwara wenda baza no kugaruka nyine gufata imiti neza bijyanye n'amarégime, kuko umwijima nabonye ugira n'amarégime abaganga batanga. Ariko ubwo mpise ntekereza ko bavuga ko iyi virusi igira n'urukingo, ariko bakavuga ko nabyo bitari 100%, ushobora kuba warakingiwe kandi ukayirwara. Urakoze. Ubwo uyizanyemo urukingo, ubwo tugiye mu ngamba z'ubwirinzi. Kwirinda habamo icyiciro cya mbere, icya kabiri n'icya gatatu. Kwirinda bwa mbere ni ukwirinda kurwara ako gakoko, kwirinda ko ako gakoko kakugeraho. Ibyo uzabyirinda uti? Uzabyirinda urwanya inzira gacamo kandura. Icyo ni kimwe, si byo? Kwirinda biruta kwivuza. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, turacyari muri cya cyiciro cya mbere, ibyo bita primary prevention. Iyo primary prevention cyangwa ko kwirinda ko mu bwoko bwa mbere hazamo n'urwo rukingo. Urukingo rurahari kandi rwose ruraboneka kandi rutanga ubwirinzi ku kigerero gishimishije. Ni ukuvuga ngo ariko nta byera ngo de. Hari igihe wenda ushobora gukingirwa bitewe n'ubwirinzi bwawe, kuko iyo bagukingiye baba bashaka ko umubiri uzana ubwirinzi. Hari ikigero kigera kigenwa, tukavuga ngo urakingiye cyangwa ntabwo ukingiye. Ibyo rero nabyo ni ntabwo ari buri muntu wese twabikorera, kuko ni ibintu nabwo biba bihenze. Ariko iyo ubona umuntu yarakingiwe, wenda akaba abana n'umuntu ufite ibyago byo kumwanduza, tuvuge nk'abashakanye, umwe akaba arwaye n'undi atarwaye, iyo wikingije, iyo tugize Imana tugasanga atarakwanduza, ufata inkingo, hanyuma nyuma y'inkingo tugapima, tukareba niba ubwirinzi bwawe bwaragezweho. Ni kimwe n'abantu bafite wenda nk'ubwandu bubiri, tuvuge ukaba ufite HIV, agakoko gatera ubwandu bwa sida, ukaba ufite wenda na hepatite B. Abo nabo tureba neza niba baragize ubwo bwirinzi. Ariko nabo kubakingira kugira ngo turebe ko ubwo bwirinzi babugeraho, dose ziriyongera. Dose ziriyongera, tugakuba n'umubare wa dose tugomba kuguha ugereranyije n'umuntu udafite ubundi burwayi butuma abasirikare be bajya hasi. Reka dusoreze hano ku bijyanye n'uburwayi bw'umwijima buterwa na virusi yo mu bwoko bwa B. Ngira ngo abadukurikiye mwabyumvishe, ni indwara iteye inkeke, ariko kandi ni indwara umuntu ashoboye kwisuzumisha hakiri kare bashobora gukurikirana ukaba wakira, nta zindi ngaruka zikomeye ikugezeho. Ngira ngo wenda mu kiganiro cy'ubutaha tuzagaruka no ku bwoko bwa C, ari naho wenda tuzagenda tuvuga ku bijyanye n'uburyo abantu bagomba kwitwararika, cyane cyane iyo bamenye ko uyirwaye. Turamushimiye cyane Dr Cyprien. Ubwo mu kiganiro kindi tuzagaruka ku bwoko bwa.